abantu bamenye imana ntago bagira gahinda gakabije nubona umuntu afite gahinda gakabije uzamenye ko atazi imana nashaka bari bishop cyangwa musenyeri cyangwa shehe cyangwa padiri cyangwa ndi umuntu wese ugira gahinda gakabije umuntu wese ugira umujinya uje uvanga uyu muntu nta mana afite nashaka bayambara bya bikanzu nashaka bavuga mu ndimi bimwe bavuga nashaka bakora imirimo igiye imeze itandukanye umuntu ugira gahinda ko mu mutima ntagaze imana kuko imana imana iri mu muntu ubwami bw'Imana yo bwicaye mu mutima w'umuntu ubanza kwirukana umwijima ingunzi bisigara ibintu byose bikururuka ibintu haragatabo ku mutima w'umuntu kubagasomye murakaza ari ibintu byinshi bituma abantu batabasha gukira murabona ututuntu mfite ututuntu n'utuntu ngenda nambura abantu nkatubambura nabaganirije nkababwira urabona utuntu n'utwabana b'impinja bari bari kwa nyiranuma bagiye kubakingeza ututuntu muratubona twudupira muradusobanukiye muratuzi ututuntu mubona abantu benshi ntago babisobanukirwa ibi bintu babishyira nk'imitsindo babishyira nk'impigi barabitongera niyo mpamvu zajya kumva kuma ngo maze kubyara ngo nyogokuru ngo yaraje ngo akambika uyu mwana none wamaze ntese akamaro kako naka ngo karinda abarozi ngo karinda ngo guhumanya abana ngo nta muntu ushobora guhumanya abana yambaye aka kantu ibi bintu ntago dushobora gusenga hari ibintu byinshi abantu bagiye batsindagira mu mitima yabo cyangwa se bagiye bakora bibatandukanya n'Imana ngasenga rero kubera ko ufite imyuka mibi hari umwuka wera nagereranya nk'inuma cyangwa se marayika ari nk'amanuka afite umucyo ashaka kuvishiriza muri wa mucyo none wa muntu ufite umutima ushaka kumenekera Imana kugira ngo yirukane za ngunzu na bya bintu biri mu mutima we ukabona wa mucyo uko umuntu agenda bohoka yizera Imana atandukana n'ibyaha ukajya kubona ukabona bya bisimba ingwe intare inzoka imbwa injangwe ibiki byose byatangiye kugenda bizamuka none kugeza ubwo wa mumarayika uzanye umucyo wo kwirukana ibyo bintu amanuka neza uko agenda amanuka ibisimba bigenda bivamo byose bigashiramo marayika akaza kwicara muri ya mitima yombi haleluya rero yamara kuyicaramo nibwo uzasanga umuntu yoroshye mu buryo bw'imibandire n'abantu n'imibereho ye n'uburyo agendana n'Imana n'uburyo asenga Imana ugasanga umuntu akunda Imana rimwe na rimwe mushobora kumutekereza ukundi ni umusazi rimwe na rimwe ukabona mu nzira agenda yiririmbira uturirimbo tw'Imana ukabona ari yihora yishimye afite umunezero uramutuka ntazi ibyo urimo ari mu isi uri mu isi ya Satani ari mu isi y'umwuka ntari kukumva neza kuko ibimwicayemo ntibimwemerera kwitwara ukwari uko nakuko ashaka umubyeyi ukuriwe witegura kubyaragira ukuntu aba ameze n'uburyo yitwara bavandimwe niyo mpamvu hari ibyo yemererwa gukora n'ibyo atemererwa gukora kugira ngo abungabunga umwana uri mu nda n'uwo mwuka wera rero cyangwa se ubwo bwami bw'Imana iyo bwageze mu mutima w'umuntu ibisimba ibintu byose reka mbyite abadayimoni barahunga umuntu agasigara guwe neza kandi na za ndwara zirasohoka mu izina rya Yesu mani tugirire neza indwara zikagenda hari indwara nyinshi zikuriho zikuzi yo kubera kutakiriye ubwami bw'Imana ngo bwicare muri wewe bukorere muri wewe bugendere muri wowe buhindure kamere buhindure ibyaha buhindure ibintu byose byakugose byagufasha inkingi y'imitima niyo mpamvu indwara nyinshi turasenga ariko ntabwo abantu bakira niyo mpamvu nshaka kubabwira ngo abantu bajye bamamagara ngo basengere mu bigabanye mujye mukurikirana ikiganiro munamenye niyo dusengane turi kumwe bari abantu mubona bose twasenganye kuri televiziyo barakira ntabwo nayo basanze iyo bari n'abari burayi mbasengera kuri telefone bagakira ariko wabanje kwigukamenya kuko gusengana abo badayimoni bicaye mu mutima wawe ntago ushobora gukira kuko ni indwara wihamagariye kandi wizani
Reka rero munyemerere tugaruke mu mwanya wacu mwiza, umwanya wo kuganira ku magambo y'Imana, kugira ngo tuze no kugira muri uwo mwanya wacu mwiza w'umugisha Imana yaduhaye dusengeramo abarwayi kandi benshi barakira. Mugenda mubona ubuhamya hano, baza gutanga ubuhamya. Nawe rero Imana igukiza, uzaza utanga ubuhamya. Mwumvisha umubyeyi waje hano mu minsi yashize ngo Imana yamutegetse kuza gutanga ubuhamya ku Imana yamukije indwara ikomeye, ntiyahagurukaga, ntiyagendaga. Nyuma rero arongera ararwara, arwaye rero kubera kutaza gutanga ubuhamya, aravuga ati Imana mbabarira unkize njye gutanga ubuhamya. Araza atanga ubuhamya. Nawe rero niba Imana yagukijije, nimero yacu ya telefone niyo ngiyo ushobora gukoresha kugira ngo mu by'ukuri dufatikanye gushima Imana kubyibaragiye dukorera kandi byinshi bigiye bitandukanye. Reka rero twinjire umwanya wacu mwiza, insanganyamatsiko yacu yo murimo mwamaze no kuyibona kuri screen nyine, turibuze kuganira ku bwami bubiri bukorera cyangwa se butiye mu mitima yacu. Aho ubu bwami rero ese bukorana gute kandi bubana gute, inshingano z'ubu bwami ni ubuhe? Turibuze rero kureba cyane cyane ubwami bwa Satani butura mu bantu. Ubwo bwami bwa Satani bukoresha abantu ibibi, mwumva biyahura umunsi kundi, mwumva umugore yishe umugabo, umugabo yishe umugore, umwana yishe undi, undi bapfuye ibiceri 50, undi bapfuye ibi, mugenda mwumva ibintu bibi bikorwa hirya no hino. Ibyo byose rero bikorwa n'ubwo bwami bwa Satani butuye mu mitima yacu. Kugira umuntu agere ku rwego rwo kujya kwica umuntu afate umupanga cyangwa n'ikindi kintu agende yica umuntu rimwe kabiri gatatu burya, mwuka w'Imana bamugezeho rimwe kabiri atakumva, mwuka w'Imana ntago urwana, mwuka w'Imana utanga umudendezo ku bantu ko umwuka w'Imana yatanze inzira ebyiri, guhitamo inzira y'ubugingo cyangwa se yo kurimbuka. Noneho rero akagera igihe akaza kumvira umwuka wa Satani. Umwuka wa Satani rero akamaro kawo nakahe? Ni ukudukoza isoni. Niyo mpamvu umuntu azagira umujinya kubera umudayimoni umutuyemo, kubera bwa bwami bwa Satani umubwira ati umuntu ntakagusuzugure, mwice, bigenze gutya. Kuba mwakurikiranye filime ya Yesu, mukurikiranye iyo filime, muribuka hari ahantu Yesu bari kumukubita nabi cyane, hari umuntu bagaragazaga umudayimoni wanyuraga mu bantu agenda nangira imitima y'abantu bari kumukubita, agenda mara imbabazi n'impuhwe mu bantu kugira ngo abantu barusheho kurakara cyane. Hari rero abadayimoni batura mu mitima y'abantu bateza umuntu kurakara no gufata umwanzuro mubi bahubutse, kandi umwanzuro mubi bakawufata babanje kumva ijwi ry'Imana riza rituje muri bo ntibaryumvire. Bataryumvira rero hakaza ijwi ribabwira ati aragusuzuguye, arakuvuze ntakavugere ari umugore, urugo ruvuze umugore, bigenda gute? Ya magambo yose badayimoni bakabyutsa, bakabyutsa iki? Bagakoresha ya bwa bwami nyine bwa butuye muri uwo mutima wawe, ubundi bakagukoresha amakosa. Barangiza abadayimoni bababwira ati hita wijyana rero kuri libu, dore wishe umuntu giravavu. Akagira ati ndamwishe rwose, akagenda ubona nta n'ikibazo afite. Cyangwa se ubwami bwa Satani ukwambwira ati hunga, bwamwerekaga igisubizo cyo kwica umuntu ati mwicaye kujya gusuzugura, dore yaguteye agahinda n'ibiki, bukamwibagiza ko azajya muri gereza gufungwa ubuzima bwe bwose bwa burundu. Icyo gihe yabikora ntabwo abatekereza icyo kintu, ahubwo Satani amwica bwa bwenge, amwica bwa bwenge. Yarangiza amara kubikora, abadayimoni bakavuga ati wabikoreraga iki ugiye gufungwa burundu, bakamwereka ibyo ahombye muri sosiyete, uburyo atazagaruka mu bantu, uburyo azapfira muri gereza, uburyo azapfira muri gereza, ubundi yarangiza akagenda agafungwa. Kubera iki? Kubera ko ubwami bwa Satani bumukoresha, bumutuyemo, yanze kumvira ubwami bw'Imana, agumvira ubwami bwa Satani. Ubundi byarangiza tukagira abana b'imfubyi batagombye kuba imfubyi. Mu by'ukuri nta ndwara ibishe, ntaki, nta kindi kiza, ahubwo umugabo yishe umugore cyangwa umugore yishe umugabo, umwe arapfuye, undi agiye gufungwa burundu. Abana babaye imfubyi za leta, babaye imfubyi y'imiryango, ndetse Satani akababaza imiryango itari mikeya. Aho umugore avuka cyangwa aho umugabo avuka cyangwa inshuti zabo cyangwa se bamushyingiye cyangwa bagize gute, akababaza igihugu. Nawo mumaro wa Satani biravuga ngo ni umurimbuzi. Satani ni umurimbuzi, Satani ni mubi, ni umugome. Nuko numvise se ibya gahini na beri nabo zimbabwira uburyo Imana ubwami bw'Imana bwari mu mutima wa gahini, wambwira ati gahini gahini uramenye utica umuvandimwe wawe, wakoze ibyiza ntuzemerwa. Yararakajwe n'ituro n'ibidukundira, ndatubize no gusoma amagambo ari mu migani bice n'umurongo wa gatandatu aho ngaho. Yararakajwe nuko murumuna we abera atanze igitambo cyangwa atanze ituro Imana ikaryishimira ikarinezererwa, ariko wagiye kuritanga Imana ntiyaryishimira bitewe n'umutima butanganye cyangwa se n'uburyo ashobora kuba yaratanze ibitari bikwiriye kuba byatangwa muri icyo gihe. None Imana yavuga ati ukoze ibyiza ari wakwemerwa, atari kure n'ubwo utakoze ibyiza reka nkubwire, ntari indi nzira yindi ushobora gukiriramo. Ati dore umutima wawe, Satani ari ku nkingi y'umutima wawe,
ibyaha birimo biri utugatugira ku nkingi y'umutima we kandi we biri guhiga ni we bishaka tigira umwete wo kubitegeka rero tigira umwete wo kubitegeka naho ubundi bitari byo utabitegeka ni wowe bihiga kandi birakugirira nabi birangira yisha umuvandimwe we nuko satana akora nuko satana akora reka rero dusome amagambo y'Imana dusanga muri Yeremiya ibice byaho 17 ku murongo wa 9 Yeremiya ibice 17 umurongo wa 9 reka dusome umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana kandi ufite indwara ntiwizera gukira ninde ushobora kumenya uko uri enje uwiteka urondora umutima nkawumenya nkitura umuntu wese ibihwanye n'inzira ze uko imbuto ziva mu mirimo ye ziri umuntu wirundaho ubutunzi bw'amahugu ni nk'inkware ibundikiye amagi itateye ubwo butunzi buzasiga bumugabanijemo kabiri iminsi yo kubaho kwe hanyuma azapfa hanyuma azaba umupfapfa iyo ni amagambo y'Imana dusomye muri iki gitabo avuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana ngo nta nubwo wizera gukira uwo mutima nta wundi umenya uretse uwiteka Imana ikindi uwo mutima uteye gutyo ngo unakunda kwigwizaho ibintu mu bujura mu kugavura mu mbega inzira zose zituma yabona ibintu zinyuze mu nzira mbi zose umuntu arazikunda ariko nubwo yigwizaho ibyo bintu Bibiliya yatubwiye ngo ameze nk'inkware ibundikira amababa itagize ibundikira amagi itagize gute itateye ngo umuntu ibyo bintu yigwizaho ngo bizagira gute bizamuviramo bizamuviramo reka mbyite ibyago bibiri bizamuviramo ibintu bibiri uwo muntu azaba umupfapfa kandi azanahanirwa n'ibyo bintu yakoze bivuga iki rero bivuga ngo umutima wawe n'uwanjye urawuzi hari abantu bajya bamamagara umuntu agashaka kumbwira amakosa ya mugenzi we nkabwira niwe yabanza umwira yawe kuko uwo muntu ntago ari umusazi ku buryo awukoreye ibyo bintu ahubwo banza wihane wowe ubwawe wa mutima abadayimoni batuye mutamenye uburyo wihana ugasanga umuntu araguhamagaye arashaka kubwira ikibazo wenda afitanye ikibazo n'umugabo cyangwa n'umugore ntibumvikana ahubwo atangiye kuregera umugabo we ukamubaza ateze mbere ugundegera umugabo wawe wowe uruhare wagize muri ibyo bibazo byatumye bigera ku rwego nibi ngo ntabyo ugasanga aratsimbarara nakomeza kuganira ukamwereka ahantu yakoze amakosa cyangwa rwego ati rero niwe wamamagaye niwe unshaka reka tureke kuvugana kubera ko ndumva icyo ushaka utakise abantu benshi rero ntibaramenya kubera ko abo badayimoni cyangwa se ubwo bwami bwa satani buri mu mitima buhora buduha kwihagararaho no kwiyemera no kwiyumva rimwe na rimwe tukabona amakosa y'abandi ntitubona yacu ariko ubwami bw'Imana buri muri twebwe butwereka amakosa y'ibintu twakoze mbere y'igihe ndetse ntibisaba kugira ngo dutegereze uwo waduhemukiye kugira ngo aze kudusaba imbabazi aho gutera intambwe ukajya gusaba iki ukajya gusaba imbabazi nubwo ubwami bw'Imana bukora ariko bwa satani bwihagarara ugasanga umuntu arakwereka amafuti ya mugenzi we ntashaka kwereka amakosa yiwe ariko buriya umukristo muzima cyangwa se umuntu ufite wakiriye bwa bwami bw'Imana butuye muri we bubana na umunsi kuwundi bumuha kwisobanukirwa no kwimenya akamenya amakosa yakoze nagiye mbabarira abantu bankoshereje rimwe na rimwe nkababarira nta nubwo rwose bashaka no kusaba imbabazi ariko gye nkumva hari umuntu wigeze angirira nabi mu bihe byashize mwarayibonye nagiye hano gukora inkuru umuntu rwose arampohotera arankubita kandi ndumuga ufite intege ndamwihorera arahondagura mwabonye ukuntu nyiruka nkagaho kubabikurikiranye ariko ndangije nyuma nza kumenya ko bamufunze birambabaza cyane ndagenda mbaza umushinjacyaha nambwira nese wa muntu ari wa muje nawe njya kumureba kugira ngo ngemere nk'usaba imbabazi kandi nta cyaha mfite umwuka w'Imana rero ikintu adusaba ushobora kuvuga ati kuki wagiye gusaba imbabazi nta cyaha ufite nagira ngo byibura uwo muntu ko numvaga bimbabaje kuribwa n'uburoko n'iki numva uko abitekereza n'uburyo abyumva mufashe mu buryo wo koroha umutima cyangwa se umubwira ati gende ubwo byagenze kuri yagenda narakubabariye ko burya ni burya se kubona wagize ngo nubwo ari umusore gende urabona ntabwo umusore cyane afite imbaraga cyangwa niyo ntagira imbaraga nabura ukundi kuntu mbigenza ariko umwuka w'Imana yatuye muri twebwe natwemerera kwirwandira no kwihorera cyangwa se no kurwana iri jambo ry'Imana ntabwo ritwemerera gukora ibyo iyo kubitwirukanka ugahunga iyo nkuru yatambutse ari umusirikare inshuti yanjye wamamagaye ngo ugakubitwa kuriya kweri kweruka byemera
eh ariko nakubitwaga nirukana none ntago natega agahanga ngo bagasature ariko icyo nshatse kuvuga ubwami bw'Imana iyo butuye muri twebwe butwere ku buryo dukwiriye kwitwara no kubana n'abantu bose amahoro ndetse wakora ikosa ugamenya ko warikoze ariko nta kujya kubwira runaka atari kurabona niwe wakoze ikosa abanzu nsama imbabazi banzu bigenze gutya atari kurabizi ko ari ubanza gutongana mbere nange oya uko ntaga ari kumwe uwo muntu uteye gutyo ntaga akoreshwa n'ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana budutegeka koroha guca bugufi no gusaba imbabazi imbere nta n'udutegetse kuzisaba kuko imbabazi abantu badutegeka gusaba zirya mbabazi ntago ziba ziturutse muri wa mutima utuwemo n'ubwami bw'ijuru ariko ubwami bwa Satani bwo bukwereka ati yashaka uriya muntu urabona niwe yaragukubise yaragukomerekeje yakwirukanseho agutura hasi na muntu ati rero urumva uri muri urise bya uri muragira gute ati rwanira cyane n'abamamagaraga bakambwira ati ati cyubahiro ufite n'ukuntu tukuba uriya muntu yagusuzuguye ati rwose nizere ko bitazarangiraho ngo ati rwose uzabikurikira ariko n'umuntu nyine arashaka kubwira ati ni wambwira ati nagufasha rwose nkana kubera umwavoka ariko ntagari ko Imana ikemura amakimbirane nk'ayo ngayo cyangwa sibazo nk'ibyo ngibyo ijambo ry'Imana ridusaba guca bugufi noneho rero mwumvisha uyu muntu hano Bibiliya itubwiye ngo wigwijeho imitungo habangira atubwira ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana kandi ko umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana ndetse na nyirawo ntiyizera gukira ariko uwiteka wenyine awuremye ni wuze kandi iyo umwemereye aragufasha umutima ukabasha gukira ukaba muzima ariko mwumvishe uyu muntu ngo ibyo bintu yagiye yirundaho by'ubutunzi bw'abandi agenda yigwizaho ngo bameze nk'inkware ibundikiye amagi atarayayo atuwo muntu ibyo bintu yigwijeho reka twongere dusubiremo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana kandi ufite indwara ntiwizera gukira ninde ushobora kumenya ukuri ndi Uwiteka ni njye urondora umutima nkawugerageza nkitura umuntu wese ibihwanye n'inzira ze kuko imbuto ziva mu mirimo ye ziri umuntu wirundaho ubutunzi bw'amahugu ni nk'inkware ibundikiye amagi itateye ubwo butunzi buzamusiga agabanijwemo kabiri iminsi yo kubaho kwe hanyuma azaba umupfapfa mwabyumvise aya magambo murayasobanukiwe nshatse kuvuga iki ubwo ndashakuza nubwo ndi usoma andi magambo ariko mwumvise ko uyu muntu ibyo bintu yahuguje bizamucamo kabiri ndetse iminsi ye akayibamo ari umupfapfa ese bana umunkurikiranye mwari muzi ko hari ibyaha dukora ubwacu bikatugiraho ingaruka mwari muzi ko hari indwara abantu barwaye bihamagariye ubwabo twigeze dusengera ahantu rimwe none wari umuntu warwaye igifu cyanze gukira umwuka w'Imana yishura ko uwo muntu yacanye inkwi muri genocide yanyuze ahantu hari ibi biti byari bishinze ku rugo arabishinguza ajya kubitekesha kandi yari umukirisitu umwuka w'Imana rero niba ari umwuka w'Imana kandi nako bimeze nyuma za kurwara iyo ndwara ikomeye cyane Imana yamubonaga nk'umugayo uko nabo yijanditse mu mafuti n'umubyaha arangije ajya gusaba imbabazi nta muntu yishe nta muntu ariko icyo kintu yakoze cyo gutwara inkwi zitarize gutwara inkwi z'abahigwaga muri genocide yakorewe abatutsi aragenda asaba imbabazi amaze gusaba imbabazi cyagifu kigira gute cyagifu kirakira mwari muzi bibiliya muri Yesaya ni Yesaya ni Yeremiya haravuga ngo ibyaha byacu nitwe biriho kandi bitwica nabi mwari muzi ko hari ibyaha dukora byarangiza bikadutera indwara zidakira ese mwari muzi ko hariho abantu barwaye indwara zituruka kuri bwa bwami bwa Satani bukorera mu mitima yabo reka mba urugero akenshi njya mbabwira ngo nta muntu nanga mukagira ngo ndababeshye njye nta muntu nanga ubaho n'uwamimukiye negetswe kumukunda niko ijambo ry'Imana rivuga ngo mukunda abanzi banyu iryo jambo rero iryo tegeko nararyubahirije kandi rwose riri mu mutima wanjye bitari ku munwa gusa abanzi baranzi cyangwa se n'abamimukiye bankurikiranye barabizi kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda uyu munsi wa none hari abantu benshi batari bakeya
hari abantu bajya bamamagara ukumva ngo afite umutwe udakira mwaganira ukumva umutwe we niwe wawiteye bwa bwami bwa satani umutuyemo niko bwamuteye umutwe utagira gute udakira ugasanga afite abantu yanga ndetse akabanga ku rwego rwo hejuru ubwo arimo akoreshwa na bwa bwami bwa satani buri mu mutima we akanga umuntu ku rwego rwo hejuru kugeza igihe bimuteza kurwara umutwe udakira cyangwa se kurwara igifu cyangwa se kurwara umuvuduko w'amaraso kubera kwangana badayimoni murabakinisha mwebwe umuntu akanga umuntu neza neza bikamuviramo kurwara iyo ndwara rero bavandimwe niyo nagusengera ntishobora gukira kuko iyo ndwara urwaye ihemberewe cyangwa se ishyigikiwe n'ubwami bwa satani bwicaye muri wowe bugutegeka kwanguriya muntu kugeza igihe umwangu umubabaruka kwica uzi ko hari abantu bagira umujinya hakagira umujinya kanga umuntu akagira umujinya imitsi karega yo mu gahanga ukabona neza neza irahagaze nk'amasinga ugasanga mu gahanga hari nk'amasinga neza neza arahagaze arashinyitswe n'amashanyarazi amwe yakera amasinga bagendaga bashyira mu ntuza izo ndwara ziturutse kuri ibyo bintu by'inzangano umujinya uburakari izo ndwara ntizishobora gukira no kwa muganga ntibazibona hari ibintu njya mvugira hano kuri televiziyo mukagira ngo babeshya mu bihe byashize mu bantu mumurikirana mwumvisha uburyo nabwiye uburyo abantu barwaye indwara z'imihangayiko n'imibabaro ejo bundi leta yatanze icyegeranyo cy'indwara abantu barwaye indwara yitwa y'agahinda gakabije agahinda gakabije umubabaro ukabije kwigunga kubera ibibazo byinshi abantu bagenda banyuramo badashaka kurekura barabirekura gute kandi bacumbikiye wa mwanzi utuye mu mitima yabo kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ubwayo ni amahoro n'abakunda Imana bagomba gutunga amahoro nicyo nacyo kimenyetso cyo kumenya Imana nacyo kimenyetso cy'agakiza nicyo kintu njye mbabwira nkagane gukizwa si ukuba warabatijwe mu mazi menshi cyangwa se ngo ukomezwe kwa padiri cyangwa se ngo uhazwe cyangwa se ngo wititize nagari cyo kimenyetso cy'agakiza ikimenyetso cy'agakiza ni amahoro iyo udafite amahoro nta Mana iri muri wowe utuwemo n'ubwami bwa Satani watuwemo watuwemo rero n'ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana bumuha amahoro agatembera muri we rwose kandi ubwami bw'Imana bwirukana indwara nyinshi mu bantu ubwami bw'Imana bwirukana indwara nyinshi hehe mu bantu ariko iyo ubwami bw'Imana butakurimo nyine buguteza indwara zituruka muri iyo mihangayiko agahinda gakabije umuntu wamenye Imana ntagira agahinda gakabije ntago bikunda abantu bamenye Imana ntago bagira agahinda gakabije nubona umuntu afite agahinda gakabije uzamenye ko atazi Imana nashaka bari bishop cyangwa musenyeri cyangwa shehe cyangwa padiri cyangwa ndi umuntu wese ugira agahinda gakabije umuntu wese ugira umujinya ujye uvuga ngo uyu muntu nta Mana afite nashaka bayambara bya bikanzu nashaka bavuga mu ndimi bimwe bavuga nashaka bakora imirimo igiye imeze itandukanye umuntu ugira agahinda ko mu mutima ntagaze Imana kuko Imana iri mu muntu ubwami bw'Imana iyo bwicaye mu mutima w'umuntu ubanza kwirukana umwijima ingunzi bisigara ibintu byose bikururuka ibintu haragatabo k'umutima w'umuntu kuba gasomye murakazi kagaragaza iyo ugiye muri mu maribureri cyane cyane hariya nahoze mbereka bacuruza bibiliya uzagenda ukababaza agatabo k'umutima w'umuntu hariya ku haruguru inkuru nziza mu nguni nimero nazishyizeho ngira ngo mwazibonye natekereza ko mwazifashe ako gatabo kakwereka umutima w'umuntu uburyo utuwemo n'ubwo bwami bubiri nahoze mbabwira noneho gasanga uruhande rumwe rurimo intare impyisi inzoka ibiguruka ibimeze bite birimo birajagata muri uwo mutima noneho undi mutima ukabona hari umwuka wera nagereranya nk'inuma cyangwa se marayika ari nk'amanuka afite umucyo ashaka kuvishiriza muri wa mucyo none wa muntu ufite umutima ushaka kumenekera Imana kugira ngo yirukane za ngunzu na bya bintu biri mu mutima we ukabona wa mucyo uko umuntu agenda abohoka yizera Imana atandukana n'ibyaha ukajya kubona ukabona bya bisimba ingwe intare inzoka imbwa injangwe ibiki byose byatangiye kugenda bizamuka none kugeza ubwo wa mumarayika uzanye umucyo wo kwirukana ibyo bintu amanuka neza uko agenda amanuka ibisimba bigenda bivamo byose bigashiramo marayika akaza kwicara muri ya mitima yombi haleluya rero yamara kuyicaramo nibwo uzasanga umuntu yoroshye mu buryo bw'imibanire n'abantu n'imibereho ye n'uburyo agendana n'Imana n'uburyo asenga Imana ugasanga umuntu akunda Imana rimwe na rimwe mushobora no kumwi no kumu no ku
mutekereza ukundi ni umusazi rimwe nawe ukabona mu nzira agenda yiririmbira uturirimbo tw'Imana ukabona ari ihora yishimye afite umunezero uramutuka ntazi ibyo urimo ari mwisi uri mwisi ya Satani ari mwisi y'umwuka nari kukumva neza kuko ibimwicayemo n'ibimwemerera kwitwara ukwari uko nakuko ashaka umubyeyi ukuriwe witegura kubyaragira ukuntu abameze n'uburyo yitwara bavandimwe Eh, niyo mpamvu hari ibyo yemererwa gukora n'ibyo atemererwa gukora kugiyanga bungabunga umwana uri munda. Nuwo mwuka wera rero cyangwa se ubwo bwami bw'Imana iyo bwageze mu mutima w'umuntu ibisimba ibintu byose reka mbyite abadayimoni barahunga umuntu agasigara guwe neza kandi n'azandwara zirasohoka mu izina rya Yesu. Mani tugirire neza. Indwara zikagenda hari indwara nyinshi zikuriho zikuzuyeho kubera kutakiriye ubwami bw'Imana ngo bwicare muri wewe bukorere muri wewe bugendere muri wowe buhindure kamere buhindure ibyaha buhindure ibintu byose byakugose byagufasha inkingi y'imitima niyo mpamvu indwara nyinshi turasenga ariko naga abantu bakira niyo mpamvu nshaka kubabwira ngo abantu bajye bamamagara ngo basengere mu bigabanye mujye mukurikirana ikiganiro munamenye niyo dusenga dusengane turi kumwe bari abantu mubona bose twasenganye kuri televiziyo barakira ntago nayo basanze iyo bari nabari burayi basengera kuri telefone bagakira ariko wabanje kwigukamenya kuko gusengana ibyo abo badayimoni bicaye mu mutima wawe ntagushobora gukira kuko ni indwara wihamagariye kandi wizaniye mutwihanganire kubera ikibazo cyari kibonetse kuri tekinika ariko turagarutse mu mwanya wacu kandi ndagira ngo twihute tudatinda kugira ngo dusoze tubone umwanya mwiza wo kuza gusengera abarwayi n'abafite ibibazo bigiye bitandukanye ariko insanganyamatsiko yacu yo ntago twatandukanye nayo turacyari kumwe nayo itubwira iti ubwami bubiri buti mu mitima yacu bubana bute cyangwa se bukorana bite aho usanga abantu benshi naho zembabwira ko hari indwara nyinshi barwaye zituruka kuba bacumbikiye ubwo bwami bwa Satani bukorera mu mitima yabo hari indwara rero zidashobora gusengera abantu kugira ngo zikire ntibyakunda kuko umuntu abagize uruhare kuzihamagara ndetse no kucumbikira abadayimoni nagiye mbabwira mu biganiro byacu mu kiganiro cyacu cyabanje cyangwa se umwanya ushize nabwiraga ko ubwami bw'Imana bugenderera umuntu umunsi kundi umwereka uburyo akwiriye gutunganya inzira ze no kugenda neza kwirinda ibyaha amakimbirane n'amatiku ibintu byose bimutandukanya n'Imana akajya kure yabyo ariko usanga abantu benshi badashaka kubyumva ugasanga hari umwuka cyangwa se hari ubwami bwa Satani butuye mu mitima y'abantu bashuka gukora ibi umunsi kundi ari nabyo byihuta cyane kuruta ijwi ry'Imana rero aho twahoze dusoma muri Yobu bice 33 ku murongo wa 14 haravuga ngo Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri hari uburyo Imana iza muri wowe ikubwira ikubuza gukora ikibi iyo wanze kumva irakureka ukaba nka gahini mu itangiriro ibice biri mu murongo wa 6 wenda muhasome nago tubuze kuhasoma Imana isura gahini iramubirangije iramubwira ngo niki wa mwuka w'Imana bwa bwami bw'Imana butuye mu mutima buraza buramuganiriza aramubwira ngo wakoze ibyiza ntuzemerwa ni iki gituma ugira umubabaro umeze gutyo agahinda kakagufata ngo umenye ko ibyaha byitugaha tugiye ku nkingi cyangwa se ku marembo y'umutima wawe atari ko rero ni wowe ukwiriye kubitegeka umenye ko ari wowe bihiga kandi birashaka kugirira nabi ati ni wowe rero ugomba kubitegeka gahini yanga kumva yica muri umuntu w'abeli amuzije kuba atanze igitambo gishimwa n'Imana amuzije kuba yemerwa n'Imana ariko Imana mwuka w'Imana wa ubwa bwami butuye mu mutima wacu bora budukomanga butwibutsa gukora ibyiza budahuye mu munsi kuwundi buramubwira ati gahini ni iki gituma urakarira mwene nyoko ni iki gituma ubabara gutyo nari kumumenye ko inkingi y'umutima wawe yamaze gusatirwa n'ibyaha ariko wirinde ni wewe wenyine wo kugira gute wo kurinda umutima wawe kugira ngo udakore ibyaha ariko gahini yanga kumvira umwuka w'Imana yanga kumvira bwa bwami bw'Imana atangira kumvira ubwami bwa Satani buba mu bantu bwihutisha oya dore bimeze gutya mwice bimutera urutoto cyangwa se ubwami bwa Satani bukomeza kumupushinga kumusunika kugeza igihe yishe umuvandimwe amaze kumwica iyo ukomeje gusoma aho mu itangiriro ubona uburyo gahini Imana yongeye kumugarukaho bwa kabiri kuko Imana yacu ni inyembabazi irongera ikatugarukaho ahubwo arangije asubiza nabi ramaze ati murumuna wari ati ntago ndi umurinzi wa murumuna wanjye ntago ndi umurinzi wa umuvandimwe wanjye asubiza nabi ariko Imana yari garutse kugira ngo byibura yongere ihendahende murabizi uburyo magambo yabwiwe n'umwuka w'Imana yabwiye ati kubera ko ukoze ibyo uzaba inzererezi mwisi uzaba igicamo ati Imana rwose mbabarira ibyo sinabishobora
umwuka wa Satani ukunda gushuka abantu mu gukora iki, mu gukora ibibi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ijambo ry'Imana mu migani ibice bitatu murongo wa 23 akavuga ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko iby'ubugingo ariho bigize gute, ariho biba cyangwa ariho bikomoka. Muvandimwe wanjye rero, ndashaka kubwira ngo niba ushaka dusenga n'Imana ugakira indwara zakunaniye, ugakira ibibazo bigiye bitandukanye. Hari abantu benshi umuntu arampamagara ngo nsengera, ngo ese urizeye ngo ndizeye, kwizera ubundi mu byita iki? Ubona akavuga ngo kwizera, urizera n'ibyaha, urizera n'ubugome n'agahinda n'ubutu ibintu byose bitandukanya n'Imana. Niyo mpamvu rimwe na rimwe dusengera abantu ntibakire, bamwe bagakira mukabona baza gutanga ubuhamya ndetse bagakira n'indwara zikomeye, ariko ugasanga hari abandi badakira kandi twasenganye. Impamvu udakira ni iyihe? Icya mbere banza umenye ngo hari indwara z'imibabaro, indwara z'agahinda. Ugasanga ibyo nahoze mvuga, umuntu afite umuntu yanga, urwango neza neza abadayimoni bwa bwami bwa Satani butuye mu mutima we bwamuteye kumwanga neza neza, biragenda birakura yifata indi ntera, ku buryo umuntu kubera kumwanga no kumutekereza nabi no kumwifuriza ibintu bibi, ugasanga bwa bwami bwa Satani buguteye umubabaro udashira. Wa mubabaro ukagenda ukagutera umutwe udakira, wa mubabaro ukagenda ukagutera igifu, wa mubabaro ukagenda ukagutera umutima cyangwa umuvuduko w'amaraso. Hari indwara nyinshi abantu bagiye bihamagarira, babuze amahoro, babuze amahoro mu mitima yabo, kubera ku bwami bwa Satani icyo bushinzwe ni ukubuza abantu umutekano n'amahoro, ni ukubuza abantu umunezero. Nubwo bwami bwa Satani buteye umutima w'abantu, ni icyo bushinzwe gukora, nta kindi, nta kindi. Bushinzwe kutumvira Imana, ariko Imana ibishaka ngo ubwami bw'Imana buganze, butengamare mu mutima wawe, bugende buhindure kandi burwanye busenye inkike zose z'abadayimoni. Iyo umwuka w'Imana amaze kwirukana bwa bwami bw'Imana, amaze kwirukana ubwami bwa Satani, buragenda, imyuka mibi ikagenda, inzangano zikagenda, uroze kumva waroga abantu bikagenda, kwica abantu bikagenda, ibintu byose, kwiba, kugavura, ibyaha byose by'ubutindi bikagenda bikava muri uwo mutima, byamara gusohoka byagenda. Haleluya! Imbaraga z'Imana cyangwa se ubwami bw'Imana bukicara bugatengamara muri wowe, ubundi bukaguha amahoro, bukaguha ituze, bukaguha umunezero, bukaguha kwishima, bukaguha ndetse na za ndwara zaturukaga kuri kagahinda n'umubabaro, izi ndwara zikagenda. Niyo mpamvu rero izo ndwara z'agahinda, gahinda gakabije, gutekereza cyane, umuntu wamenye Imana cyangwa se ubwami bw'Imana bwamaze kugera muri wowe, bwirukana agahinda, bwirukana intimba, bwirukana imibabaro, bwirukana imiborogo, bwirukana umujinya, bwirukana amahane, bwirukana irari z'ibyaha byose, bwirukana irari ry'ubusambanyi, bwirukana irari ryo gusinda, bwirukana irari ryo kwiba, bwirukana irari byinshi, byose byose birahunga. Ugasanga umuntu arahora aseka kandi yishimye anezerewe iyo umuntu yamaze kwicarwamo n'ubwami bw'Imana. Tugiye kugira umwanya mwiza wo gusenga Imana, ariko nawe urabizi ko hari ibintu bituma utabasha gushyikirana n'Imana. Ntabwo ushobora gukira indwara zituruka ku badayimoni utabanje gusenyera Satani, utabanje kwirukana ubwo bwami bwa Satani. Niba ufite umuntu wanga wamugiriye inzika, ntabwo ushobora gusenga ngo ntidushu, ntabwo ushobora gusengera ngo ukire. Erega impano y'Imana iri muri ngiye yo gusengera abantu bagakira, ntabwo ari ngiye wiha, sinange utegeka gukiza. Imana ni ikiza, niyo mpamvu dusengera benshi bagakira bakeya, ariko impamvu bakira bakeya, impamvu ni wowe. Banza urebe neza ibintu byagiye bituma. Hari n'abantu usanga baragiye mu bintu by'abapfumu. Uyu munsi nari kubereka, nibagiwe hari utuntu bita udukomo, utuntu abantu bambara ku kaboko, natwatse abantu kwa muganga usanga badutsindagira no mu mpinja, ibintu by'imipira by'umukara bakunda kwambara hano. Nawe nabizanye rwose, nibagiye kubibereka. Ngewe iyo muye n'umuntu byambaye mu nzira rwose, ndamwigisha kandi nkayo mwambura. Biriya bintu akenshi usanga biri nk'imitongero, abantu barabitongera. Iyo ubajije umubyeyi, nagiye mbaza nandi kwa muganga kwa nyiranuma, nkabaza umubyeyi waje gukingiza umwana atakana umwana yambaye, ati ni nyirakuru akamuhaye. Nyirakuru nyine aramuzirika kandi akamushyira ibintu by'ibipira, ibyo bintu by'ibipine bidatanga amahoro. Ntabwo ushobora gusengera umuntu wambaye icyo kintu cy'impigi, icyo kintu bashyize nk'imitsindo ngo bavuge ko uwo muntu ari bukire. Ntabwo bikunda. Abadayimoni bafashe hano, abadayimoni barahari, ntabwo ushobora gukira. Ushobora kumbwira ngo hari ababyambara batanabizi, bakumva ngo ni umurimbo, ariko aka gapira k'umukara abantu bambara mubona k'umukara kaba kari hano, kari hano, kaba kari hano. Ariko reka ndebe ko binkundira, ndebe ko utwo tuntu natubona, ntubereke. Usanga biri nk'imitongero, abantu barabitongera. Iyo ubajije umubyeyi, nagiye mbaza nandi kwa muganga kwa nyiranuma, nkabaza umubyeyi waje gukingiza umwana atakana umwana yambaye, ati ni nyirakuru akamuhaye. Hari ibintu byinshi bituma abantu batabasha gukira. Murabona utu tuntu mfite, utu tuntu ni utuntu ngenda nambura abantu, nkatubambura nabaganirije nkababwira. Urabona utu ni utw'abana b'impinja bari bari kwa nyiranuma bagiye kubakingiza. Utu tuntu muratubona tw'udupira, muradusobanukiye, muratuzi. Utu tuntu mubona
abantu benshi ntago babisobanukirwa ibintu babishyira nk'imitsindo babishyira nk'impigi barabitongera niyo mpamvu zajya kumva kuma ngo maze kubyara ngo nyogokuru ngo yaraje ngo akambika uyu mwana none wamaze ntese akamaro kako naka ngo karinda barozi ngo karinda ngo guhumanya abana ngo nta muntu ushobora guhumanya abana yambaye akakantu ibi bintu ntago dushobora gusenga hari ibintu byinshi abantu bagiye batsindagira mu mitima yabo cyangwa se bagiye bakora bibatandukanya n'Imana ngasenga rero kubera ko ufite imyuka mibi sengesho niri kugereho ibi bintu nta kintu bimaze abantu nawe nkurikiranye ubyambaye iki kintu nta kintu kimaze kuramo jugunya ibi ni ibintu by'abadayimoni ni ibintu by'imyuka mibi bidashobora kugira icyo bigufasha uretse kuba kagakira ariyo mpamvu usanga n'abantu benshi bagenda bagira imyuka mibi bataziyo bakomoye ibintu bifite iki bifite igisobanuro cyabyo hari umutwe nagiye ngura nka umuntu nkabwira ntakiri igihumbi ari ku kami ndetse bakaguza ngahita nakaguza igihumbi ntakira rwose ariko iki kintu kime mijugunye reka rero tugere mu mwanya mwiza wo gusenga Imana kugira ngo Imana ikize abarwayi kandi ndizera ko wankurikiranye kwizera kurarima ariko kwizera se gushingiye mu byaha nta kintu gushobora kukumarira kuko mwamaze kumenya ko hari indwara nyinshi zituruka ku myuka mibi zituruka kuri bwa bwami bwa Satani twicaranye kuko niba abadayimoni bari mu mutima wawe baragutera umushiha bagutere kwanga abantu bagutera ubugome bwa bugome na wa mushiha bigende bireme ikintu kitwa kurwara umutima cyangwa se umuntu yarwaye umuvuduko w'amaraso Hey, burya zira ndwara nyinshi usanga zituruka mu gahinda gakabije mu kwiheba mu kwiyanga ndetse n'abantu ugasanga bagiye kwiyahura ese waruzi ko abantu biyahura burya baba bicayemo na satani n'abadayimoni bose bicaye muri kugeza igihe bamwereka ko kujya kwiyahura ari ibintu byiza cyangwa se umuntu wica umuntu abo badayimoni ubwo bwami bwa satani buri umutima we burabwa ati mwice mwice sha nta kibazo mwice wamara kumwica abadayimoni bakakwirukankana ku gasozi bakuvugiriza induru nkuko Yuda amaze kugurisha Yesu yatufasha amafaranga yamugurishije ayashyira abatambyi abatambyi barayanga ati pfana izo feza zawe ayo mafaranga ntago wakwiriye kujya ntago dukwiriye kuyafata amafaranga y'amaraso ngo baragenda bayagura isambu yo kuzajya bashyinguramo abantu Yuda agahinda karamwica n'amafaranga ntiyayarya abadayimoni bamwirukankana ku gasozi mwarabibonye murarebye filime aragenda arimanika ahita apfa umuntu wagendanye na Yesu ari intumwa ya Yesu arapfa ntago bikangwa kuburi bishop cyangwa urinde umuntu wari wese iyo yimitse ubwami bwa Satani mu mutima we burangira bumukoresheje amahano burangira bumukoresheje ibintu bibi wowe uri wowe ugatekereza ibuka uyu muntu yakoreye ibintu yabikora kubera ko yimitse ubwami bwa Satani umuntu wimitse ubwami bwa Satani mu mutima we nta kintu na kimwe atakora icyo atakora ni ikitabaho ubugome bwose bushoboka yabukora kuko uteza ubugome uteza ibyago uteza agahinda uteza imibabaro uteza ubutindi gasani bwose uteza amarozi uteza ubupfumu uteza kuraguza uwo yicaye mu mutima we ariko bwa bwami bw'Imana budushoboza kubana n'abantu bose amahoro budushoboza kwihanganira ibigeragezo budushoboza mbese bukadushoboza kwihana ubwo bwami muri twebwe indwara nyinshi ziragenda indwara nyinshi zirahunga ndabwira ngo iki gitabo cyitwa Bibiliya ngikoresha umurimo ukomeye cyane iwanjye iki gitabo gifite agaciro gakomeye iyo twarwaye tukiramika ku murwayi agakira kandi mwagiye mubona n'abandi baza gutanga ubuhamya wa mubyeyi mwaramubonye avuga ati jyewe ntago navaga hundi nari mugaye ndahantu hamwe nihagarikaho nkitumaho atari ko turi mu gusenga ati mfata bibiliya ndayirambura nyishyiraho uko usenga nsenga ngira ngo bamukurikiranye mwaramukurikiranye ati ndahaguruka ndagenda ubundi muzima yaraje mwabonye kunarishima Imana rero nawe niba wamaze kugira muri uwo mwanya rambura iki gitabo kuba gifite ukirambure ahakurya niba ari mu gatuza ugishyire mu gatuza niba ari mu mutwe ugishyire mu mutwe niba ari ku maguru ugishyire ku maguru ahantu hose wumva urwaye wowe fata iki gitabo kibugufashe ariko wanjije no kwitunganya no kwizera ni byiza n'abantu bajya bamamagara mwugaye mutanga nimero zanjye ngo abantu bamamagare mbasengere wowe urasengera umuntu ataramenya ibyo arwaye naho yabikuye n'inkomoko zabyo ibyaha n'agahishya mu mutima we umuntu afite indwara ituruka ku bugome cyangwa se indwara ituruka ku myuka mibi mwicariye warangizwa umuntu nimero yanjye ngo ni umusengere oya ntago Imana ikora gutyo rero mujye mubabwira barekurikirana ikiganiro gitambuka ku cyumweru saa 8 bakomeze bakurikirane bumve inyigisho kugeza igihe turi bugere umwanya wo gusenga kandi turagira umuntu yamaze gucya muri we yagiye afite ibintu agenda vidura mu mutima yirukana ya myuka mibi none Imana yareba umutima ufite wo guca bugufi no kwihana Imana ikagukiza ntabwo ari ngiye ukiza rero abantu bampamagara rwose mumbabarire ntabwo nshaka kujya nsengera abantu navuye muri iyi studio oya ntabwo mbikeneye rwose oya kuko inama zose mba nazitanze kandi bikumvikana cyakoze nk'abari burayi wenda badakurikirana iyo bampamagaye ndabasengera ariko mba nshaka ngo mwo kujya abantu benshi usanga bashaka iby'Imana ariko badashaka icy'Imana ibashakaho Imana ibashakaho gukizwa no gukiranuka
ibyo byo gukira imibiri n'imitima biza nyuma nako byo gukirizo ndwara zabazengereje biza mbere yuko wabanje guca bugufu kihana abantu bo bashanga tubasengera ari imitiri y'abanyabyaha yuzuye aho ngawe n'ubugome n'ubwicanyi n'ibugambanyi iragukiza se bikumarira iki banzu kizwe numara gukizwa ubundi urenga Imana irakugirira neza reka rero dusengere abarwayi ariko mbere ko dusengera abarwayi reka dusengera abantu batsinzwe urumva utsinzwe ushaka kwihana ushaka gukizwa ushaka kumaramaza rwose fata umwanzuro uyoboka inzira y'Imana wirukana abadayimoni bari muri wowe wirukana ubwami bwa Satani ureka ubwami bw'Imana bukorere muri wowe buzakuyobora neza buzagushyira ku murongo buzagukoresha iby'ubutwari kandi uzagirira umumaro abatuye u Rwanda n'abatuye isi kubera ku bwami bw'Imana bukurimo aho uzagera indwara zizahunga uzasengera abarwayi bakire niwigisha umuntu ijambo ry'Imana kubera ko ryobowe n'umwuka wera rizagenda rikore ku muntu rimuhindure uzaba umuyoboro w'umusemburo w'amahoro uzaba umuyoboro w'ibyiza kubera ko umwuka w'Imana cyangwa se ubwami bw'Imana bwicaye muri wowe nzwe n'urubanza reka mbanze gusengera Imana n'izina rya data twese uri mu ijuru ndagushimye ndagwimbaje kumwanya twatiri muri iyi studio tuganira ku magambo y'Imana ndagushimye kubakurikiranye hari uwumva yatsinzwe n'urubanza kumva ubwami bwa Satani bwaramuyoboye bukamujyana mu bibi agakora ibyango n'amaso yabakaba umugome mu buryo bwose butandukanye akagira inzangana agatura umujinya ibintu byinshi byinshi byagiye bikumukoresha kubera ubwami bwa Satani arashaka ubwami bwa Satani bwimuka muri we intebe abadayimoni babicayeho bakikicarwaho n'abamarayika b'Imana bamutoza gukora ibyiza bamutoza gukora bamutoza kugendera mu kuri ku jambo ryawe bababarira imitima bababarira abantu kandi ubaye imbaraga zinesha ziva mu byaha rwose ubaye kuzinukwa pe kandi bakira amahoro yo mu mutima ubahe kumaramaza kandi ubahe kwitanga mu buryo kubivamo kuko gureka ibyaha no kwitanga no kumaramaza nibyoroshye ariko ufite umutima uciye bugufura mufasha kandi ukamushoboza kubigeraho bagire neza rero barengere kandi ikimenyetso cy'amahoro cyo kumuntu yakijijwe nuko agahinda kava mu mutima we nuko ubugome uva mu mutima we nuko atangira kunezerwa kumva ibyishimo bidasanzwe bimusaze bimutembera mu mubiri we wose akumva amahoro yamutashyemo nicyo kimenyetso cy'agakiza no kumaramaza utabifite rero ntarava ntago abadayimoni baragenda ntago ubwami bwa Satani buragenda bashoboze kandi bagire neza ijambo rya rikomeze kubacengera kandi rikomeze kubahindura ribigishe kandi ribahanire gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo amen ijambo ry'Imana rero rya gucengeye ikimenyetso cy'uko ukirijwe amahoro yo mu mutima kagahinda bwa bugome butangira kugenda bugushiramo kandi kumimbabazi zatangiye kuzamo icyo gihe rero abadayimoni bicaye ku muri wowe baba basohotse bagize gute bagiye ubwo rero ugasigara uri umuntu mwiza ubana neza n'abantu neza na bwa bugugu wagiraga wanga gufasha abakene wanga gufasha abatishoboye wanga guha abavandimwe ku buryo utunze abo badayimoni bari bafashe inkingi yawe y'umutima bwo kwikunda babandi babadayimoni baza bakakwereka ubugome n'iki no kwikunda baragenda bakagushiramo ugasigara uyoborwa n'umwuka w'Imana reka dusengere babarwayi fata ibiriya yawe utayifite fata ikindi gitabo kivuga kwiyoboka Imana nawe ugikoreshe yaba ari yandirimbo cyane ibindi byose bivuga kwiyoboka Imana ariko muzagure ibiriya ni byiza kugira ngo uyikoresha ikora umurimo ukomeye cyane reka rero dusengere abo barwayi barwaye indwara z'uburyo butandukanye mu izina rya data twese uri mu ijuru data turagushimye amasaha ko watugiriye ubuntu wo kongera kuboneka ahangaha nyemerera dushime kubwo imirimo n'ibitangaza kubyo wakoze mu cyumweru cyashize abarwayi wakije hari abahamagaye n'abatarahamagaye abo wakije turagushimye abo wahaye akazi turagushimye abo wahaye kubyara turagushimye abo wahaye gusama turagushimye ibyo wakoze byose ubwo duheruka ngaha dusengera abantu turagushimye kandi turakunezerewe nyemerera rero n'ubundi twongere dukomange ku marembo y'ijuru dusabe ko gusaba ntago turambirwa kuko dusaba ntago yinuba turaje kugusaba rero kugira ngo dukirize abarwayi hari abarwayi indwara zituruka ku bugome zituruka mu badayimoni zituruka mu bapfumu zituruka mu barangi zituruka imyuka mibi y'ubwoko bwose yatumye abantu b'Imana badahinduka badakizwa mu izina rya Yesu Kristo iyo myuka mibi yatumye abantu barwara izo ndwara z'uburyo bwose iyo myuka mibi turayirukanye dutwitsa abazimu n'abadayimoni duhagaritse imyuka mibi yose reka abarwayi indwara zituruka ku badayimoni zikire mu izina rya Yesu reka ibirinduka ikiganza cya marayika w'Imana ukize indwara nk'uko maze iminsi unyiriza abantu nk'uko uhagurukije wa mubyeyi w'ibyumba agahaguruka atagenda akagenda akaza gushima Imana nyemerera afite indwara wumva ko zitakira abarwaye kanseri abarwaye paralize abarwaye umutima abarwaye umwijima abarwaye diabete abarwaye coronavirus abarwaye ebola abarwaye indwara z'uburyo bwose izo ndwara ziri hejuru y'ijambo ryawe izo ndwara zikomoka ku myuka mibi reka iri jambo ryawe rigende rikize indwara rigende rirwane n'abadayimoni abadayimoni bahunge mu nyanja no mu marimbi abariyo bajya gutura bave mu bantu b'Imana nyemerera mwami ukiza abo bantu ukiza abarwayi rubaga impande ukiza abantu bari kuribwa n'umutwe hari abambwira ngo hari ibintu biri mu nda biba bitaka abandi bakambwira ati mu mutwe hari biba bigenda genda mukumva n'ibisimba iyo myuka mibi abo barozi bakoze
sibyo reka nabo bakizwe imbaraga z'Imana umuriro w'Imana batungure bashe bishe mu izina rya Yesu bakizwe bakira gakiza ngaho rero kiza abo barwayi bose bagirirwe neza nawe bazamamagare bashima bazagushime bazanezezwe nibyo uburwayi buraryana umubiri urarushya iyo wagiriye abantu neza baranezerwa bagashima niyo mpamvu ababyeyi bagiye baza gushima kuri izi mikoro bari banezerewe bari bishimye koko kuko umubiri utabaryaga erega burya umubiri uturya n'ubugingo ntibugenda neza niyo mpamvu rero dusenze kugira ngo ukize abarwayi kandi ubagire neza ubiteho abari mu Rwanda n'abatari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda abari kwa muganga n'abari kudukurikiraniye mu ngo bose nibakizwe nawe abari hirya no hino mu bigo bigiye bitandukanye mwuka y'Imana ukiza abarwayi n'abakize kandi bafasha ubarengere mu izina rya Yesu Kristo amen mu izina rya Yesu Kristo dusengiye abashomeri bari muri iki gihugu dusengiye ubukene dusengiye ababyeyi babuze minerivare zo kujyana abana mu ishuri kandi abana baratsinze dusabye imbaraga z'Imana zitanga umugisha muri iki gihugu girira neza abantu babantu bararushye abantu bari kurara hanze abantu bari kusonza bari kubura bakabwirirwa barahari kandi uko nuko ndabizi neza ndabihamya abantu babuze uko bigira babuze icyo bakora babuze icyo baha abana babuzeho barambika umusaya nyemerera mwamutanga umugisha muri iki gihugu nyemerera ugaburira abashonje nyemerera uhereza abana mu mashuri nyemerera utanga akazi nyemerera imishinga myinshi muri iki gihugu ize muri iki gihugu ivuye hanze abashoramari nibaze kugira ngo abanyarwanda babone akazi nyemerera utanga ibintu byose byatuma abantu babona imirimo abadayimoni b'inyatsi abadayimoni ba karande abadayimoni bo kudatunga abadayimoni bo kutwambura abadayimoni b'uburyo bwose batuma tutabasha kugira ibyo tugeraho turabirukanye mu izina rya Yesu Kristo abacuruzi nibunguke aborora nibarure neza amatungo yabo yororoke abahinga nibeze imvura imeze imyaka igakuza imyaka nize mu izina rya Yesu Kristo nyemerera iki gihugu gitanga mu kurumbuka mu mpande zose umusaruro uboneke mu izina rya Yesu Kristo mu buyobozi bwacu hagaragare buri buyobozi butekerereza ku batishoboye batekereza ibafasha kandi nibagirira umumaro ngaho komeza kudufasha no kutugira neza reka tuzasubire ku munsi wo ku cyumweru saa 8 no kwa gatandatu saa 4:15 twese twongera dushima hari ibyo wadukoreye muri twe nyemerera nanjye nzaze hari n'imashimwe mashya wakoze ku byo nanjye wankoreye kuko nanjye mubagirirwa neza amankeneye kubona umunsi ku wundi ugire neza bene data ugire neza abadukurikiranye twese duhurira imbere yawe dufite amashimwe kandi tunejejwe n'ibyo dukoreye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amena Imana y'amahoro ibamere umugisha ibagirire neza ibarinde mukomeze musenga Imana ibafashe kwirukana ubwami bwa Satani mutunga ubwami bw'Imana nibuzatuma wicuza ubwami bw'Imana buzatuma ubana ubaho neza ubana n'umugore wawe neza ubana n'umugabo wawe neza ubana n'abana bawe neza ubana n'abaturanyi neza ubana nabo mukorana neza ubana nabo musengana neza ko nta ntambara zaziri muri wowe nta matiku nta shari nta rwango Imana rero ibahe umugisha mu iyo nimero ya telefone ushaka ko twamamariza n'ibyiza murabizwa ikiganiro cyangwa televiziyo yacu kuri kiramwa cyane wayifashisha mu kugira ngo tukufashe kukwamamariza ibikorwa byawe bigere kuba hirya no hino kandi bitanga umusaruro abo tubanye twamamaza umunsi kundi barabizi ubuhamya barabutanga ikindi nawe wumva hari amakuru ushaka kutugezaho yumvikana afatika iyo nimero wayikoresha ikindi kandi kuri ya channel yacu Isaro TV hakomeje kuba hari ibyigisho biri bugufashe gusobanukirwa ijambo ry'Imana n'uburyo ukwiriye kwegera Imana ugiyemo rwose munsi ujagajage mu Isaro TV harimo ibiganiro bigufasha bikagufasha gukomeza gutunganira umwami Imana nari nsenga Imana yerize ikiganiro mwagezweho ku bufatanye na Isaro Media Production mwagikurikiranaga kuri BTN twari turi kumwe n'abafatanya bikorwa bagiye batandukanye Magazema Colombe ariko twari turi kumwe na Relax Form uruganda rwakorera matera ababyeyi muri kohereza abana ku ishuri ndatekereza ko muri kugurira matera kandi matera ziramba zizafasha abana banyu kuryama bakaziga neza cyane Imana amahoro rero ibandinje kandi ibampere umugisha